Muri 2023 nibwo ikinyamakuru cyandikira imbere ku butaka bw'u Rwanda cyitwa Kigali Today cyanditse inkuru, hanyuma bagira bati imyaka 5 irashize CP John Bosco Kabera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda kuko yatangajwe ko ahawe izo nshingano tariki 29 Ukwakira 2018 asimbuye kuri uwo mwanya CP Theos Badege wahinduriwe inshingano. CP Kabera agitangira akazi ke ko kuba umuvugizi wa polisi ntabwo abantu bamumenye cyane kugeza umwaka wa 2019 urangiye. Kuva icyorezo cya COVID-19 cyakwaduka kikagera mu Rwanda, CP John Bosco Kabera yabaye ikimenya bose ku buryo abanyarwanda hafi ya bose bamuzi, ndetse bamwe bakaba basigaranye urwibutso rwa bimwe mu bikorwa yagiye agaragaramo by'ubukangurambaga bwo kwirinda COVID-19. Mu gihe cya COVID-19 niho yamenyekanye cyane kubera ubukangurambaga yakoze bwo kwirinda ndetse no gutangaza ingamba zabaga zafashwe na polisi y'u Rwanda zijyanye no gukumira no kwirinda icyorezo cya COVID-19 zirimo na gahunda ya guma mu rugo. Ni kenshi yumvikanye nk'umuvugizi wa polisi atanga amabwiriza guma mu rugo, aho yajyaga kuri televiziyo na radiyo bikorera mu Rwanda akavuga ko kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru gahunda ari guma mu rugo, kubera ko abantu batabyumvaga neza ndetse ntibishimire iyi gahunda ya guma mu rugo kubera imibereho yo gushakisha ikibatunga buri munsi, cyane abatuye mu mujyi wa Kigali bamwe bumvaga aya mabwiriza ababangamiye. Kubera ko abantu barengaga kuri ayo mabwiriza, haje no gushyirwaho ibihano abantu barengeje amasaha yo gutaha bagafungirwa muri stade. Iri bwiriza ryo gukererwa gutaha ntabwo ryigeze ryita ku muntu uwo ari we wese icyo akora, kuko mu bafatirwaga muri ayo makosa hagaragaramo ingeri zose zirimo abihaye Imana, abayobozi, abaturage ndetse n'abageni n'abandi bose babaga barenze kuri ayo mabwiriza. Uko gutambutsa ubutumwa bwa polisi muri ibi bihe byatumye amenyekana cyane ku buryo hari n'abamuzi ku izina bakamumenya no ku ijwi gusa, abandi bakaba bari bamuzi cyane kurusha uko bazi abandi bayobozi ba polisi y'u Rwanda. Akenshi mu bihe bya COVID-19 yarasaga ku ntego y'ibyo yabaga ashaka kubwira abanyarwanda, aho yagiraga ati ku wa mbere guma mu rugo, kwa kabiri guma mu rugo, guma mu rugo, kwa gatatu guma mu rugo, kwa kane guma mu rugo, kwa gatanu guma mu rugo, kwa gatandatu guma mu rugo, ku cyumweru guma mu rugo. Andi magambo CP John Bosco Kabera yakunze gukoresha akangurira abantu kwirinda COVID-19 yavugaga kuri COVID nta birori izi, COVID itagira anniversaire, kubera ko hari abo yabaga aha ubwo butumwa babaga bafatiwe muri ayo makosa bari muri ibyo birori. Icyo gihe abanyarwanda bahitaga rero bamenya ko icyorezo cyakomeye, bakamenya uko bagomba guhaha ibibatunga igihe cy'icyumweru kugeza hasohotse andi mabwiriza mashya. Amabwiriza ko umuvuduko utagomba kurenga 40. Mu yindi mirimo CP John Bosco Kabera yarashinzwe harimo no kumenyekanisha ibikorwa bya polisi no gutsura imikoranire hagati yayo n'itangazamakuru. Muri uko kumenyekanisha ibikorwa bya polisi, CP John Bosco Kabera yaje kuvuga ku bijyanye na kamera zo mu muhanda zandikaga umuvuduko ku binyabiziga. Icyo gihe byateje impaka ndetse bisa n'ibibangamiye abatwara ibinyabiziga, bavuga ko guhisha kamera mu bihuru ndetse n'abantu n'ahantu hatagaragara ari ibintu biba bidakozwe kinyamwuga, ndetse ko umuvuduko wa 40 ari muto cyane, bituma CP John Bosco Kabera abijyaho impaka na Kakoza Nkuriza Charles uzwi nka KNC, umuyobozi wa TV1 na Radio 1, kuko batabyumvaga kimwe. Iki kibazo cyaje kugarukwaho na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho yavuze ko uyu muvuduko ari muto cyane, basaba ko wazamurwa ukagera kuri 60. Ibyapa by'umuvuduko wa 40 utaravuzweho rumwe byahise bikurwaho, icyo gihe hashyirwaho ibyapa by'umuvuduko wa 60. Ku birebana na kamera zihishwa, CP John Bosco Kabera ntiyaciye ku ruhande, yabwiye abatwara ibinyabiziga ko batagomba kugenda bacunganwa na kamera, ahubwo ko bagomba kubahiriza umutekano w'umuhanda. Ubukangurambaga bwagerayo amahoro. Nubwo ubukangurambaga bwagerayo amahoro bugamije gukumira impanuka zo mu muhanda, CP John Bosco Kabera ntiyatinye no kwinjira muri kiliziya no mu nsengero kwigisha imbaga abakristo ibaga iteranye baje kumva ijambo ry'Imana, nawe agahabwa umwanya wo kubigisha kwirinda impanuka. Ibi byatumye abantu benshi cyane bamumenya ndetse bamushimira uburyo yisanga ahantu hose. Iyi gahunda yagerayo amahoro ariko yaje kujya igaragaramo udushya turimo kwereka abanyamaguru uko bambuka umuhanda ahabugenewe hazwi nka zebra crossing. CP Kabera yafashe telefone ashyiraho ekuteri maze atangira kugenda muri zebra crossing yerekana amakosa akorwa n'abiganjemo urubyiruko ndetse n'abagore bambuka nabi bitabaza telefone banagenda gake, bikaba byateza impanuka. Icyo gihe abantu benshi bakwirakwije video arimo yerekana uko bagomba kwambuka muri zebra crossing,
ku mbuga nkoranyambaga zirimo Twitter na Facebook bamushimira uburyo yisanisha n'ingeri zose kandi agatanga ubutumwa mu bisa n'urwenya ariko bukagera ku bantu benshi. Ku bukangurambaga bwo gukoresha zebra crossing yabwiye abatwara ibinyabiziga kujya bubahiriza uburenganzira bw'abanyamaguru kugira ngo batambuke mu ituze. Ati namwe abatwara ibinyabiziga mugomba kubahiriza zebra crossing kuko niho hagenewe abanyamaguru, yaba umwe cyangwa se babiri bahagaze bashaka kwambuka, hagarara ubahe uburenganzira bambuke. Muri gahunda ya Gerayo Amahoro yazanyemo n'agashya ka street quiz, ubu bukaba ari uburyo polisi yashyizeho bwo kubaza abanyamaguru ibibazo mu mutwe hagamijwe kubigisha amategeko y'umuhanda kugira ngo babarinde gukora amakosa igihe bageze ahari ibimenyetso bimurika, ni ukuvuga feruje. Abanyamaguru bashimye iyi gahunda ku buryo bamwe batagikora amakosa yo kwambuka batubahirije ibimenyetso biri muri feruje. CP John Bosco Kabera, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda, yagaragaye akangurira abamotari gucana amatara ku manywa, akangurira n'abatwara abagenzi mu modoka kugenda mu muhanda bacanye amatara y'imbere. Mu zindi ngamba zafashwe na polisi y'u Rwanda akazitangaza zigatangaza benshi ndetse zikumvikana nk'izidashoboka, ni ugukemura ikibazo cy'ubwinshi bw'abakorera impushya zo gutwara ibinyabiziga byigijwe imbere abagombaga gukora mu gihe cy'umwaka bagakora mu mezi 2 gusa, kugeza ubu bikaba byarasubiye mu buryo bwo guhabwa kode ya hafi kuko umubare w'abiyandikisha gukora wagiye ugabanuka. Yamaganye imyambarire igaragaza ubwambure n'abajya mu bitaramo n'utubari batageje imyaka y'ubukure. CP John Bosco Kabera yamaganye abambara ntibikwize n'abana bajya mu bitaramo n'utubari bakanywa inzoga ndetse n'abandi bambara imyenda y'urukozasoni igaragaza imyanya yabo y'ibanga. CP John Bosco Kabera yavuze ko ibyo bintu byombi bidakwiriye ndetse hakazwa ingamba mu kubikumira, by'umwihariko abana bajya mu bitaramo batagejeje imyaka y'ubukure. CP John Bosco Kabera mu guca inzererezi n'abajura bamburaga abantu mu bukangurambaga yakoraga yakunze kugaragara aburira insoresore z'urubyiruko zirirwa ku mihanda zidakora zikambura abantu ndetse kandi bamwe bakirirwa bajya mu bipangu kwanura imyenda. Ubutumwa bwe bwatumye benshi cyane babicikaho ndetse n'ababikoze bakaba bazi ko bazafatwa. Gahunda yo gupima utwaye yanyoye ibisindisha. Mu bukangurambaga bwo gutwara ibinyabiziga, abatwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha, abashoferi bavugaga ko hari igihe babaga banyoye ikinyobwa kizwi nka energy ariko igipimo kikagaragaza ko bafashe ku kinyobwa gisembuye. Kuri ingingo CP Kabera yabahakaniye ko bagomba kubireka burundu igihe cyose icyo kinyobwa kigaragaza ko banyweye ibisindisha. CP John Bosco Kabera yakoranye ate n'itangazamakuru mu gihe cy'imyaka igera kuri 5 n'umuvugizi wa polisi? Abanyamakuru batandukanye bavuga ko bakoranaga neza nawe. Umwe mu banyamakuru wakunze gukora ku nkuru zifite aho zihurira na polisi y'u Rwanda ndetse no ku mutekano avuga ko nta na rimwe yahamagaye CP John Bosco Kabera ngo yange kumwitaba ngo amuhe amakuru amusaba. Ati iyo wasangaga ahuze kandi amakuru umusaba ariyo yo mu ntara runaka yitaga abwira umuvugizi wa polisi muri iyo ntara akaguha amakuru, yahuguka akakubaza niba amakuru washakaga bayabonye, muri make ati nzamukumbura. CP John Bosco Kabera yakomereje mu nshingano zo kuba komiseri wa polisi ushinzwe umutekano w'ibikorwa remezo n'ibigo byigenga bicunga umutekano. Ngibyo rero ni byinshi umuntu yavuga kuri CP John Bosco Kabera, uyu wahoze ari umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda mu gihe cy'imyaka igera kuri 5, akaba rero yaravuye muri zishingano muri 2023, akaba amaze imyaka igera kuri 2 ari umuyobozi w'icyo kigo tumaze kuvuga hejuru. Reka tumukomeze tumwifurize kugira inshingano nziza mu kigo asanzwe ari umuyobozi